Shuti mwene data mukunzi umusaraba w'umwami wacu Yesu Kristo ndagusuhuje ukomerere mu mwami Yesu aho uri hose duteza amatwi tukwifurije umugisha w'Imana nitwa Pierre Celeste uwiringi Imana duhawe umugisha n'Imana kubaganiriza ijambo riboneka mu Bakolosayi rwandiko Paulo yandikiye Abakolosayi igice cya mbere umurongo wa 16 haranditse ngo kuko muri we arimo byose byaremewe ari byo mu ijuru cyangwa ibyo mu isi ibiboneka n'ibitaboneka intebe z'ubwami n'ubwami bwose n'ubutware bwose n'ubushobozi bwose niwe wabiremye byose kandi rero ni nawe byaremewe yabanjirije byose kandi byose bibeshwaho nawe niwe mutwe w'umubiri niwe torero kandi niwe tangiriro ni imfura yo kuzuka mu bapfuye kugira ngo abo wa mbere uhebuje byose kuko Imana yashimye ko kuzura kwayo kose kuba muri we kandi imaze kuzanisha amahoro amaraso yo kumusaraba we imwiyungisha n'ibintu byose ari ibyo ku isi cyangwa ibyo mu ijuru namwe bari baratandukanijwe n'Imana kera mukaba mwari abanzi bayo mu mitima yanyu no kubwa imirimo mibi none yiyungishije namwe urupfu rw'umubiri we ngo abashyire imbere yayo murabera n'abaziranenge mutagawa Imana ishimwe 23 dusoza ngo niba muguma mu byo twizera mwubatswe neza ku rufatiro mutanyeganyega kandi mutimurwa ngo muvanwe mu byiringiro biheshwa n'ubutumwa mwumvise bwababwirijwe mu baremwe bwabwirijwe mu baremwe bose bo munsi y'ijuru aribwo giyewe Paulo nahindukiye umubwiriza wabwo mwakire ijambo ry'Imana bene data turashimira Imana itwibuka ikaduha ijambo ryayo hari ikintu kimwe nabonye bene data twagiriwe ubuntu bukurikira ubundi twagiriwe ubuntu bugeretse ku bundi ahari iri jambo ushobora kubutaryumva neza ariko reka ndivugeho gatoya Imana itubyaza ijambo ryayo tugahinduka abana bayo tubiheshejwe n'ijambo ryayo yarangiza ikaduha no kumwuka wayo tukabaho ubuzima bwayo kuko nyine turi abana bayo kuko ubundi abayobogwa n'umwuka nibo bana b'Imana ikubyaje rero ijambo ryayo ukaba umwana wayo ntiguha umwuka wayo wabutuzuye neza kuko umuntu yuzura iyo afite uwo mwuka w'ubumana iri tubyaje ijambo ryayo ibitugiriye ubuntu kuko ubwo butumwa tuba tububonye ku buntu nta kiguzi dutanze iyo mpano y'Imana itubyara muri Kristo Yesu bibira tubwira ngo ni free gift from God ni impano y'ubuntu yaturutse ku Mana y'ijambo ry'Imana uwo jambo wahoranye n'Imana yaje aturutse ku Mana ku buntu aza muri twe kugira ngo atubyara duhindura abana b'Imana tumaze kuvuka ubwa kabiri tubaye abana b'Imana ni nayo yaduhaye ku mwuka wayo Imana ishimwe uyu mwuka ni umwuka udushoboza kubaho ubuzima bw'Imana ni umwuka udushoboza kubaho nk'uko Imana ishaka ubwo ni ubuntu bugeretse ku bundi twagiriwe ariko kandi umwuka w'Imana nawo Imana ibona ntibihagije iravuga ngo nzabohereza n'imbaraga z'uwo mwuka kugira kuko buriya abantu bose bafite umwuka w'Imana sinako bawukoresha ku mbaraga zingana ahubwo hari abantu bakomeza kwenyegeza bagatitiriza Uwiteka bakamutegerereza mu mirimo myiza bakamutegerereza mu kuyoborwa n'umwuka bakamutegerereza muri ibyo bihe byiza byo gusenga akabasushikira cyangwa se akabacuncumurira no kumbaragaza uwo mwuka noneho bagatangira gukora ibikorwa by'indashyikirwa bagatinyuka bagashira ubwoba nk'intare bakamera nk'ibyana by'intare yo mu muryango wa Yuda Imana ihabwe icyubahiro iyo tumaze guhabwa n'izi imbaraga zitangira kudukoresha imirimo ikomeye zitangira kudukoresha ibintu bitangaje zituma ibimenyetso bigendana na Kristo bigendana natwe hanyuma ubwo nabwo n'ubundi buntu twagiriwe n'Imana ibyo byose tubibona ari free gift from God ibyo byose tubibona ari impano y'ubuntu ivuye ku Uwiteka ikadusesekaraho hanyuma umva ubundi buntu twagiriwe muzi ko twakira n'imigisha yo muri aka gakiza twakira imigisha duheshwa no kuba muri iyi nzu y'umwuka twakira imigisha duheshwa no kuba abana b'Imana twakira imigisha duheshwa no gukora imirimo y'Imana iyo migisha tubona mu gakiza iyo nayo kubwa ubuntu twarayihawe ubwo ni ubuntu bukurikira ubundi twagiriwe hanyuma kandi reka nongere mbabwire ubundi buntu twagiriwe muzi ko no kwiherezo Imana izaduhembera ibitubamo Imana izaduhembera ko twemeye kuyoborwa n'uyu mwuka Imana izaduhembera ko twakoze imirimo y'Imana Imana izaduhembera yuko twabaye mu mbaraga zayo tukemera gukoreshwa nayo ariko si ubundi izaduhemba murumva nitwe twari dukwiriye guhembwa ubundi niyo yakagombye guhembwa ariko kubwa ubuntu bugeretse ku bundi yatugiriye izana duhemba
Imana ihimbazwe. Muzi ko niyitangiza umurimo wayo muri twe ikawukurikira kugeza iwushoje, none ikagera ikawusoza, ikawutangira, ikawukomeza, ikanawusoza, ariko ikanabiduhembera. Murumva twebwe ibitubaho byose kubwo kuba abana b'Imana ni ubuntu. Ubundi Imana yize umushinga w'abana bayo neza, niyo mpamvu turicara tukaba mu mushinga w'Imana gusa tuvemo, kuko Imana yasizemo sheya zihagije. Ntabwo ari umushinga uhomba, ntabwo ari umushinga ugira ikibazo. Imana yashyizemo sheya, ifitemo imigabane ihagije igomba kubeshaho abana bayo, natwe tukaziva uwo munezero. Ni ubuntu rero bukurikira ubundi twagiriwe. Izina ry'Uwiteka nirihimbazwe. Uyu munsi ndashaka ko tuvuga kuri iri jambo rivuga ngo niwe byose byaremewe. Imana ishimwe. Niwe byose byaremewe. Uwo ni nde? Ni Kristo. Imana yashimye ko byose bishyirwa mu biganza bye. Niwe byose byaremewe. Mwiremwa yari ahari, niwe jambo wahoranye n'Imana. Mu gucungurwa kwacu yari ahari, niwe wamanutse kuducungura. Mu kuzuka, niwe mfura mu bazutse. Niwe wicaye iburyo bw'Imana. Niwe waduhaye ku mwuka kugira ngo natwe tuheshwe kuba abana b'Imana no kuba muri uwo mwuka. Niwe rero byose byaremewe. Kandi ngo Imana yashimye ko muri we ibintu byose byakwiyungira n'Imana muri uwo nguwo. Reka nkubwire mwene data, aho uri hose, aho ukorera hose, intebe y'ubutware waba wicayeho cyangwa se y'ubwami, cyubahiro waba ufite, imitungo waba utunze, ibyo waba ufite byose, n'uwo waba uriwe, ndagira ngo nkubwire, nkushishurire yuko waremewe Kristo, kandi yuko ibyo utunze byose ari ibya Kristo. Reka nkubwize ukuri, ijambo ry'Imana rivuga ngo isi n'ibiyuzuye n'ibyo Uwiteka, isi n'abayibamo. Hano ntabwo Imana yavuze ngo abakiranutsi ngo nibo b'Uwiteka, ngo nibyo abakiranutsi ngo nibyo by'Uwiteka. Ni isi n'ibiyuzuye byose. Ndiwe abami bakwiriye kubararira. Niwe iri mu isi byose bikwiriye kubararira. Niyo mpamvu iteka ryose utari kubararira uwo, uba urimo wubararira Satani. Kandi uba urimo uratanga iby'Imana yaguhaye, ugashaka ko ubushobozi bwabyo bukura muri Satani. Kandi ubushobozi bwo kubibamo no kubitegeka wakabukuye mu Mana yabiremye, kuko ntabwo Satani yigeze aremye. Umujura ntagenzwa n'ikindi, agenzwa no kwiba no kwica no kurimbura. Buriya hari ibintu Satani ari kugukoresha, ari kukwiba ubutware ufite, ari kukwiba icyubahiro ufite, ari kukwiba iby'agaciro ufite, nyuma azakurikizaho kukwica, nyuma akurikizaho kukurimbura. Kandi bimvuze hari abo byatangiye kubaho. Hari igihe Satani agushuka ngo araguhe icyubahiro n'ukuri cyaha, ukibwira ko icyo cyubahiro uri bukibone, nyamara arashaka kukwakana gakeya wari ufite. Hari igihe akubwira ngo nugira gutya ugakora aya manyanga, urava kuri iyo ntebe ugere kuri iriya yo hejuru, nyamara utacunga neza ugasanga azanywe no kukwiba n'ako gatebe wari wicayeho. Wabikora akakwibana duke wari ufite, wamara kutubura ukaba upfuye mu mwuka, kuko n'ubugingo butakaje. Noneho waba upfuye mu mwuka ukaba umeze nk'upfuye uhagaze, uzi ikiba gisigaye ubwo ni ukuzaza akakurimbura burundu, ukarimbuka buheriheri. Ariko Yesu aracyateze amaboko. Imana imaze kubona ko Adamu ashutswe, kuko Imana itagira, Imana igira ubutabera, Imana ntibera. Imana imaze kubona ko Adamu ashutswe, ko Satani ashatse kumushyira munsi y'ibirenge bye, yateguye ubundi buryo bwo kugira ngo imucungure. Hari akantu nabonye kari kamaze iminsi gasikira ku mbuga nkoranyambaga. Umugabo umwe, niba ari umunyabwenge ntago mbizi, yari arimo yibaza ngo harya ngo niba ngo Imana yari ibonye Satani ashutse abantu aho kugira ngo yohereze Kristo kuducungura bimusabye gupfa, kuki tishe Satani? Ariko reka mbabwize ukuri, ntabwo Imana yari bukoresha imbaraga zo kwica Satani, kuko nabiriya nabyo bigaragaza ubutabera bwayo. Ntabwo Imana yari kwica Satani itabanje yamushyira mu rubanza. N'ubundi iherezo izamurimbura, izamurimburana n'abanze kwizera. Amaherezo n'ubundi ye ni ukurimbuka, n'abamarayika be babine bose amaherezo yabo ni ukurimbuka. Ariko kuko Imana ari umucamanza utabera, kandi iryo jambo ryayivuzweho nayika ryivugaho kwitabera, ntabwo yari gukora ikintu nka kiriya cyo kumera nk'aho ikubitishe Satani igitugu. Ahubwo yarabanje yohereza umwana w'Imana, umwana wayo udafite inenge utagawa, kugira ngo ibanze yereke umuntu ubutabera bwayo bwo kubimushyize mu ihaniro ry'uko yumviye Satani. Icya mbere, Adamu yari afite ubushobozi bwo kunesha Satani, ariko yanga kubukoresha yumvira icyo Satani avuze aho kwizera Imana yamuhaye ubwo bushobozi.
hanyuma imana rero yari imaze kumuha igihano yari yaramaze guteganya ngo igihe wabikoze no gupfuzapfa mu yandi magambo kuko imana itabera yagombaga kwereka isi yuko hari undi muntu ugomba kuza akambara umubiri nk'uwa Adamu yari yambaye akabaho mu buzima ndetse bubabaje kuruta n'ubwa Adamu ariko akanesha Satani ariko imana ishimwe imana ntibera imana igira ubutabera butangaje yaremeye irareka Satani ari the games irareka ishyira abantu bayo mu mwihaniro baturutse kuri Adamu natwe turi mu mwihaniro rya Adamu uretse ko ducungurwa tugakizwa na Kristo Yesu ariko natwe ingaruka za Adamu wa kera zidufataho ijambo ariko kubera itabera hari igihe twari kwibwira ko ahari Satani yari afite uburiganya burutu bwa Adamu tukavuga ati Imana yarenganyije Adamu nawe uri wowe Satani ntiwamucika ariko Imana yagaragaje ubutabera bwayo ubwo yoherezaga umwana wayo imwambura kamero k'ubumana biratubwira ngo yisize ubusa yambara yiyambura kamero k'ubumana yambara akamero k'ubumuntu ngo abe umugaragu w'imbata noneho aramanuka ajya hasi aba umuntu ndetse uciriritse Imana imushyiraho imugira ikiretwa cy'abatware imugira nk'itapa abantu bakandagiraho imusuzuguza donc imuvuki donc irareka vukira mu buzima busuzuguritse kandi ari umwami ari Imana ariko ibyo Imana ibikorera mu butabera bwayo kugira ngo yerekane umuntu uvutse aciye mu mazi n'amaraso aciye mu mugore akavuka ari umuntu afite inyama n'amaraso ava amaraso nk'uko Adamu yari ameze ariko afite umwuka wayo muri we nk'uko na Adamu yari awufite murabizi ko Imana irema Adamu yamushyizemo n'umwuka wayo burya mu busabane bwa Adamu n'Imana hari harimo n'umwuka wayo nicyo cyatumaga basabana burya yari afite umwuka w'Imana nicyo none ukibaza kuki atumviye umwuka w'Imana akumvira icyo Satani avuze Yesu rero yaje Adamu wa kabiri kugira ngo Imana igaragarize muri Kristo ubutabera bwayo kuko Kristo yabashije kunesha Adamu kunesha Satani watsinze Adamu wa kera aramunesha rwose kandi umva ikintu Satani yashukishije Adamu ni nacyo yashukishije Yesu ariko Yesu aranesha ntabwo rero byari kugaragaza ubutabera bw'Imana iyo Kristo atemera kuza ngo atsinde Satani kumugaragara amuhemure akureho urwandiko rw'imihango rwaturegaga hanyuma ahesha abantu bose kongera gusubirana kamero k'ubumana biciye mu mwuka wera twahawe Yesu Kristo ahimbazwe cyane Satani yashutse Adamu ngo urabona icyubahiro kandi ahubwo agiye kumwambura icyubahiro yari afite urasa n'Imana kandi agiye kumwambura ubwiza Imana yari yaramwambitse n'ubikorora mera nk'Imana kandi agiye kumwambura nuko yari yimereye byose Satani abishukishije umugore wa Adamu na Adamu barayumvira bumviye Satani ako kanya banyagwa n'ibyo bari bafite kuko Imana itabera yohereza Kristo Satani ashaka kugerageza Kristo amutegesheje icyubahiro amutegesheje kurya nk'uko yashutse babandi ngo nurya kuri izi mbuto amutegesheje kuvuga ngo simbuka simbuka abamarayika baragufata kugerageza Uwiteka byose Yesu arabitsinda kuko kubera iki yatsinze yari yifitemo wa mwuka kandi ntabwo muri we yategaga amatwi icyo Satani avuze ahubwo yategaga amatwi icyo umwuka avuze niyo mpamvu nawe wavutse ubwa kabiri ukaba ufite umwuka w'Imana uracyambaye n'umubiri niyo mpamvu utagomba gutega amatwi icyo umubiri uvuze cyangwa icyo kamera ivuze cyangwa ikirari rya kamera rivuze ahubwo ugomba kumva umwuka icyo avuze kuko iyo ni intambara iri hagati muri wowe niba waravutse ubwa kabiri ariko urasabwa gutega amatwi icyo umwuka avuze ntabwo ugomba gutega amatwi icyo Satani avugiye muri kamera yawe Yesu rero akumva ibyo Satani avuze ntabiha agaciro ahubwo akamusubiza icyo umwuka avuze haleluya Yesu ati haranditswe ngo Satani ati simbuka no ntukagerageze Uwiteka Imana yawe fukamundamye biranda biguha oya Yesu agatega amatwi icy'ijambo rivuze icyo umwuka avuze akaba ari cyamubwira oya haranditswe ngo umuntu apfukamira Uwiteka Imana yonyine abari yakorera irya kuko urashonje hindurira uyu mutsima nemere kuri umwana w'Imana oya haranditswe ngo umuntu ntatungwa n'umutsima gusa Satani ageragereshe Yesu ibyo bintu byose byatsinze Adamu wa kera ariko Yesu arabitsinda urwandiko rw'imihango abararuhanaguye kubera iki amaze kunesha Imana yari igaragaje ubutabera bwayo bw'uko impamvu Adamu wa kera yahanywe yumvikana kuko yaneshejwe na Satani
kandi afite umwuka w'Imana. None habonetse Adamu wa kabiri unesha Satani, nawe yambaye umubiri nk'uwo yari yambaye abeshejwe n'umwuka w'Imana. Niyo mpamvu muri Kristo arimo byose bifitiye ubutware. Haleluya. Imana ishimwe rero. Kristo amaze kunesha kuko ariwe byose byaremewe. Imana ngo yashimye kwiyunga n'abantu bose bakomotse kuri Adamu wa kera binyuze mu rwongo. Intebe z'ubwami bwose, ubushobozi bwose, imbaraga zose byose yabishyize mu biganza bya Kristo. Irembo ritunyuza kuri Kristo, ritugeza ku Mana, rica muri Kristo. Kuko Imana yavuze ngo Imana yivugiye mu ijambo ryayo ngo nashimye ko niyunga n'ibintu byose. Niko Pawulo yabivuze, yabishyize mu ngenga ya gatatu y'ubuke, cyangwa se ari ku bundi yavugaga Imana ngo Imana yashimye ko ibintu byose yiyunga nabyo binyuze muri uwo nguwo. Ngo kuko yazanishije amahoro amaraso ye ku musaraba. Mu yandi magambo, amahoro yarabuze muri Adamu wa kera, ariko amaze kunesha, Imana iravuga ngo mu maraso yawe niho nzakura amahoro y'abari mu isi. Imana ngo yari yarafashe abantu bose bo mu isi bagira abanzi bayo kubw'icyaha cya Adamu wa kera twese twakomotseho. Byemera utabyemera, twese twakomotse kuri Adamu. Nubwo hari abagira izindi siyanse zivuga ibindi, ariko twese twakomotse kuri Adamu. Iyo karande yo muri Adamu, iyo karande yadukurikiranye yatumye twese tuba babi mu maso y'Imana. Bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana. Ariko Bibiliya ikatubwira ngo Kristo amaze kunesha ngo Imana yaravuze ngo ndashaka kwiyunga n'abantu, ariko binyuze muri uyu nguyu unesheje umwana w'Imana watsinze byose, akanesha byose, akanesha Satani, akanesha isi, akanesha umubiri. Uwo ni w'Imana yagize irembo tugomba kwiyungiramo n'Imana. Niyo mpamvu Imana ngo Kristo ngo yaraduhamagaye twari babi ngo tumaze mwizera ngo aduhindura bera n'abaziranenge ngo adushyira imbere y'Imana tutagawa. Niko ijambo ry'Imana rivuga. Niyo mpamvu iyo ugeze muri Kristo Yesu ukizera igitambo cy'amaraso ye, uba wakiriye kuba uwera, ubiheshejwe no gukiranuka kwa Kristo, ukambara uwo mwenda wo gukiranuka kwa Kristo, ukambara uko gukiranuka kwe, ugahagarara imbere y'Imana uri uwera n'umuziranenge. Imana ishimwe. Imana ishimwe ko ariko yabishatse. Niko mu Baheburayo bavuga uko gushaka kw'Imana niko kwatumye twezwa. Imana ishimwe yuko yabishatse. Igitambo cye cyatanzwe rimwe birahagije. Uwiteka Imana ihimbazwe. Nari ngiye kukubwira mwene data ngo aho ukorera, aho uri, uwuriwe, ibyo ubamo, ibyo ufite, ibyo utunze, byose niwe byaremewe. Intebe z'ubwami zose niwe zaremewe. Ibyo byose niwe byaremewe. Nubwo waba waramwimuye ukimika ikindi, nubwo waba waramwimuye ukimika ibindi bitari Imana, ariko niwe byaremewe. Aracyateza amaboko. Pawulo aravuga ngo niba mwarumvise ubu butumwa, mukaba mwarubatswe kuri urwo rufatiro, mukaba mutanyeganyega, mukaba mutimurwa, mukaba mwarabubwirijwe nk'uko n'abaremwe bose babubwirijwe, namwe mukaba mwarizeye, mugume kuri urwo rufatiro, kuko ubwo butumwa nahawe kuba umubwiriza wabwo nibwo butumwa bw'ukuri bubahindura abo ngabo muri bo, bubahindura abana b'Imana mwubatswe kuri urwo rufatiro. Pawulo yajyaga yihamiriza akavuga ngo ubwo nibwo butumwa nahawe. Itoro rikwiriye guhaguruka rikavuga ngo ubwo nibwo butumwa twahawe. Ubutumwa bw'uko Yesu Kristo ariwe byose byaremewe. Ubutumwa bw'uko Yesu Kristo ariwe amahanga akwiriye kwiyungiramo Imana. Ubutumwa bw'uko Yesu Kristo ariwe abami bose bayobora ibihugu bakwiriye kwiyungiramo Imana. Ubutumwa bw'uko Yesu Kristo ariwe abayobozi bo mu nzego zitandukanye bo mu isi bakwiriye kwiyungiramo Imana. Ni muri Yesu Kristo. Ni mu munyuremo, nawe ni umwami, arashoboye, azi icyubahiro cy'ubuyobozi, azi uburyo kuyobora bivuna, azi uburyo imibereho y'ubushobozi bwo mu isi igoye. Ariko ni mu munyuremo, ni muce muri Kristo. Abatambyi bose bo mu isi ni munyure muri Kristo. Abahamagawe kubw'ubutumwa bwiza ni mwegere, ni we buyere izima. Abayobozi b'uburyo bwose, baba mu nsengero, baba mu madini, baba baca hehe, baba banyura hehe, uburyo bwari bwo bwose ni we buyere izima. Ni mu munyuremo, mwubake, mwubakwe, mwakwe, mwubakwe, mwiyunge n'Imana, kuko Imana yashimye ko abantu bo mu nzego zose, abantu bo mu buryo bwose, abantu bo mu moko yose, abantu bo mu byaremwe byose, nibyo batunze byose, ibyo byose Imana yashimye kwiyungira nabyo mu mwana w'Imana. Kandi Imana imaze kwiyunga nawe, wowe ubwawe ubuhindutse umugisha, n'abawe baba bahindutse umugisha, n'ibyawe biba bibaye umugisha ku Mana.
biba bibaye umugisha uturutse ku Mana. Ndagira ngo wiyunge n'Imana biciye muri Kristo Yesu. Ndagira ngo wiyunge n'Imana binyuze muri Kristo Yesu. Ubwo nibwo butumwa twahawe. Pawulo yaravuga ngo nimwumva abandi bavuga ubutumwa budahura n'ibyigisho byo kubaha Imana nk'uko twabuhawe ngo ntimukabwemere. Hari naho yageze aravuga ngo nimara kugenda ngo hari abandi bazaza ngo bazaza baduke ngo ariko ngo nimubona ngo naho yaba ari marayika uvuye mu ijuru ngo naho yaba afite ubushobozi bwo kumanura umuriro naho yaba afite ubushobozi bwo gukora ibitangaza nk'ibyo dusigaye twumva muri iki gihe ngo ariko akababwira ubutumwa butandukanye n'ubwo twababwiye mbere ngo ubwo ntibuzaba ari ubutumwa buzaba ari ikindi. Imana igufashe mwene data, wakira imbaraga y'ubutumwa bwiza ihesha umuntu wese gukizwa akizera ititaye ahasengera ititaye ahatuye ititaye igihugu akomokamo ititaye ibara ry'uruhu ititaye aho ukomoka ntacyo yita imbaraga z'ubutumwa bwiza zihesha uwizera wese gukizwa. Dusoze dusenga Imana. Jambo riravuze ngo kuko muri we arimo byose byaremewe yatsinze byose yanesheje byose yarangije byose kugira ngo muri we duhabwe gukiranuka kw'Imana kugira ngo muri we duhabwe agakiza. Icyo usabwa nta kindi ni ukumwizera ukavuga ngo ntabwo nshoboye. Ikindi wowe uri mu rusengero, wowe uri mu madini, wowe mu Kristo nyumva wabatijwe, wowe ufite byose byuzuye mu by'idini ryawe risaba, ndagira ngo utiyiringira ahubwo wiringire iyi ngiyi ibasha kuzura abapfuye. Wiringire Kristo, we kwiringira ibyo ukora, we kwiringira imirimo ufite mu rusengero, we kwiringira amaturo watanze cyangwa ukomeje gutanga, we kwiringira ibikorwa runaka ukora, we kugira ibyo ushimire y'Imana nk'ibintu byagutsindishiriza. Oya, iyo ni imirimo umwuka wera akorera muri twe, twebwe turabagaraga ubimvura mu maro, ujye uhora uvuga ngo ni ku bwa Kristo. Kubaho ni Kristo, uvuge ngo iteka ryose ibyo nkora byose maze kwizera bikoreshwa nuko namaze kwizera uwo mwana akanyitangira. Ujye ushima Kristo kandi ujye uhora ugaragariza Kristo yuko uciye bugufi mu mutima wawe. Dusenga Imana. Data, mu izina rya Kristo Yesu, ndagushimiye kuko uri umwami kandi ndagushimiye kuko uri ibyiringiro by'abasenga. Jambo riravuze ngo muri wowe nimo byose byaremewe, ibyo mu ijuru cyangwa ibyo mu isi, ibiboneka n'ibitaboneka, intebe z'ubwami n'ubwami bwose, ngo ubutware n'ubushobozi bwose, ni wowe wabiremye kandi ni nawe byaremewe. Duciye bugufi mu mitima yacu, twagiriwe ubuntu bwo kwitwa abana b'Imana, kuko iyo tumaze kukugeramo duhabwa imbaraga z'umwuka, duhabwa n'umwuka utuma natwe ubwo butware tubugira muri wowe. Ntabwo Satani adufiteho ijambo, kuko muri wowe dufite ubwo butware. Niba ari wowe byaremewe, wabidushyizeho nk'abana bawe kugira ngo Satani atadushukisha ibindi kugira ngo aturimbure, ahubwo tugahora turi mu butware, tugahora tumusubiza ngo oya haranditswe, ngo oya hari iki, oya hari iki Imana iteganya ku buzima bwacu gitandukanye n'icy'amajwi Satani adushukisha aciye muri kamere z'imibiri yacu izapfa. Reka rero tugusabe Mwami kugira ngo iri jambo rihinduke ubuzima kuri twe, uryezeshe abari barakijijwe ariko bari batangiye gucika intege bagasubira inyuma, kandi uhe uri byarishe donc aba abaryakiriye batarakwizera ribabyare ribahindure abana bawe byukuri, kuko ijambo ryaba ryo ritubyara nk'imbuto itabora iturutse mu Mwami. Izina ry'Uwiteka nirihimbazwe. Bane natwe rero ukomeze guhira imitima y'abumvishije ijambo kandi bakarihindura ubuzima mu izina rya Kristo Yesu. Amen. Yesu abaha umugisha.